Hari abasore batuye intarama mu karere ka Bugesera batavuga rumwe n'abagabo batuye muri aka gace. Aba basore bavuga ko nta gushaka kuko ngo kugira ngo bashake n'imibereho ngo itameze neza cyane ngo ntacyo byabamarira, ahubwo ngo kwaba ari ukuza guhangana mu miryango, dore ko ngo nabubatse ubundi bumva ko hirya no hino ngo zirara zishya. Ariho bahera bavuga ko gushaka kuri bo biri kure nk'ukwezi. Kurongora? Kurongora byo ni daje kibazo aho bajije. Yabana kirakomeye. Kubera iki se muturongo? Mpamvu utarongora? Ese n'uwaza n'umugore ukamuha iki? Warongora uri umuke ni kigutunze? Uzabona ibyo rimwe kabiri kabiri ni rimwe ku munsi. Ubwo kumva ni ibyayo ni primwe ya 5 se. Nayo idahagije. Warangiza ukagereka ya kabiri kandi nimwe nayo kwibona ari pare hazara. Baba bafite amafaranga bifite yayabo nuko bagahura guca bakamugabura bo kubera ko turusha amafaranga. Twa basore twarangije kwiga tubura akazi. Tubuza akazi bibangwa ko dushatashakije kibukiye. Dushakiye mu kiyede ubwo sasaro ugwana n'igifu cyawe gusa nta kindi ntabwo ajya kwishyira kindi gifu utagishoboye nica utagishoboye. Ureba kuri. Ukavuga uyu munsi niba meze gutya ejo nzara umugore nzahinduka mere gutya. Ntabwo wava mu hambere utaramenya gusoma ngo ujye mu wa kabiri. Ehe urumva ko bya biri kugucanga n'ubundi n'umusore w'iki gihe arareba n'ingo ziri hanze ahangaha akabona umugore n'umugabo ari kwiruga baserera akavuga ati nanjye rero aho bigeze aha kafata umwanzuro nimba ari ugushaka kabanza akabyora akabanza karaho byoroganiriza niyo mpamvu abasore b'iki gihe niyo mpamvu barimo kureba bari kureba ingo zo hanze ahangaha zikabona zirimo gushya buri munsi hano se birari cyane hano birahabaye cyane hano muri karitsiye birahabaye. Ibi byatumye tuvugana na bamwe mu bagabo maze tubabaza kuri iki kibazo. Bagira inama bagenzi babo ko abishyize hamwe nta kibananira kandi ko urugo rudatungwa n'umugabo gusa, ahubwo ngo rwakagombye gutungwa n'impande zombi bose bafatanije. Bahita banasubiza kandi ku kibazo uru rubyiruko rw'abasore rwibazaga ruvuga ko ngo abakobwa muri aka gace abenshi ari ababyariye iwabo aba bita abafiyemere, bakavuga ko ngo inda baziterwa n'abagabo kuko ngo nibo baba bafite ibyo babaha. Ntabwo bacika intege kubera ko ejo hazaza hashobora kuba heza, ntabwo bafata umwanzuro wo kutarongora. Batinyuke nibamara gutinyuka bumve neza ko bafatanya n'uwo yagiriye icyizere mu kubaka urwo rugo. Ntabwo urugo rwubakwa n'umuntu umwe. Ariko baravuga ko ngo n'abahari ngo n'abafiyemere ngo babyariye mu rugo ngo kubera ko ngo abagabo ngo ni mu baterine. Ikibazo kiraha. Ese babyarira mu rugo bazitiwe na bande? Bakora abagabo ngo tari abasore. Bose imibiri yabo ntikora. Imibiri yabo yibakeneye bo bayishyira he? Cyangwa nibo bafite irari ahubwo bazibate? Ibaze nawe. Byibaze nawe. Ubwo urumva ko ntabwo nasiga umugore wanjye ngo njye gutera inda abandi ba ubwo urumva ibyo bishoboka? Sibyo, ubundi ikintu cyo kuvuga ngo ubukene. Ibi byo bibiri nshobora gukora inda gatatu mu cyumweru. Nakora gatatu mu cyumweru ubwo ni 600. Bya bitandatu dushobora kubisangira bitewe n'uko nawe yihangana tukabifatanya tukabisangira. Igihe ibindi byazabonekera nabyo tukabisangira neza, nta bintu mbese hari ukuntu ushobora gufata ibyo bitandatu ugahita ubyirukankana ukabijyana mu kabari ukajya kugeza burushete kandi uzi ko asize umugore mu rugo. Urumva ntabwo watunga umugore kandi bya bibiri wagize gute wabishyikiriye warangiza ukabijyana mu kabari ugasiga umugore ari aho ngaho yakwicwa n'inzara. Nicyo gituma abasore batarongora? Icyo ngicyo. Nyamara ariko bakirangiza kuvuga ibi, uyu musore we yahitaga abavugiramo avuga ko niba bishoboka ngo babigenze batya. Uvuga wo kurongora ukina abantu bahaza umugore n'umugabo batunze ibyabo bifite imirima n'ibibanze n'ahangaha bo babahaza amafirita baba barimo mu nda gute se batajya kubikora? Ntambuwe nimba atazangora nanjye ndongore nitwe umugabo. Si muri aka gace ka Ntarama mu Bugesera gusa havuzwe iki kibazo, ahubwo no mu bice bitandukanye hari aho ugera ugasanga bakubwira ko ngo gushaka ku rubyiruko bigoye bahereye ku kibazo cy'amikoro. Abandi bakobwa kandi nabo hari abo muganira b'inkumi bakakubwira ko ngo ushaka umugabo muri iki gihe kuri bamwe ngo ari nk'itesha mutwe, ugasanga ngo barahitamo kwibyara nk'umwana umwe cyangwa babiri bakemera kubyarira iwabo kugira ngo bikomereze ubuzima. Nyamara ariko nubwo bimeze bitya, minisiteri ifite umuryango mu nshingano ntihwema gukangurira imiryango kubana neza, kandi umuryango ubundi ugizwe n'umugabo ndetse n'umugore n'abana. Serese nabirusha amaboko, BTN TV. Iyo uganire na bamwe mu bagore bo mu murenge wa Rukira mu karere ka Ngoma bakubwira ko bagihura n'imbogamizi zo kubona inguzanyo mu bigo by'imari, bityo bakaba basaba ko bakorerwa ubuvugizi bakajya babona inguzanyo mu buryo buboreye kugira ngo biteze imbere. Muri make inzitizi zikihari mu iterambere ry'umugore
ikigaragara ni ukubona uburyo babona inguzanyo ngo biteze imbere kuko kubona ingwate biragoye. Ahanini nicyo kituma batabasha kwitabira mu banki ngo babashe gukorana n'ibigo by'imari. Nko ku ruhare rwanjye mbona nka Leta y'u Rwanda yashaka uburyo umugore wo mu murenge wa Rukira yamubonera uburyo ya mishinga bita BDF yatuba hafi kugira ngo ibashe kudutangira ingwate natwe tubashe kwiteza imbere. Mbese nta ngwate tugira turi abakene pe. Umuntu aba yumva yaje ariko ingwate ikamubera ikibazo. Tubonye abadutera inkunga twakiteza imbere, twashakisha ukuntu twakora natwe tukazamuka. Icyagakwiye gukorwa ni uko buri mugore wese yarakwiriye twagakwiye kwishyira hamwe ariko tukagira n'ubuyobozi bukatuvuganira mu byo tugomba gukora. Mu gihe abagore bo mu murenge wa Rukira bavuga ibi, Dr. Nyirayimana Jean umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Iburasirazuba we avuga ko hari imishinga Leta iteganyiriza abagore bityo ngo bagakwiye kugana BDF nka kimwe mu bigo by'imari byabafasha badatanze ingwate. Mu mishinga rero hari myinshi, hari iyo Leta iteganya yo gufasha abagore binyuze muri BDF aho umugore ashobora gutekereza umushinga akanyuramo akaba uko bamwishingira nawe akagira uko agira icyo azana nk'ubwishingizi bwe hanyuma byarangira akaba yahabwa amafaranga. Ariko hari n'abagore Leta igenda ireba ikareba ku bushobozi buke afite bakaba bamutera inkunga. Hari n'imirimo VUP ngira ngo murayize. Hari muri VUP harimo icyiciro cyo gutanga inguzanyo ku bantu bafite umushinga bashaka gukora. Hari nanone n'imirimo itangwa iyo nayo ikazanira umuntu amafaranga kuyacunze neza hari abagenda bakagera kuri byinshi. Ubuyobozi bw'intara y'Iburasirazuba bavuga ko iyo wize umushinga neza hari ibigo by'imari birimo na BDF bishobora gufasha abagore kubona inguzanyo mu gihe badafite ingwate. Gusa ngo bishoboka ko batahabwa inguzanyo igihe baba bateguye umushinga wabo nabi. Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Ngoma.